Kuvugiramo umuyobozi. Uyu mugabo ni ubwa mbere bamufashe sawa. Bamufatanya undi munyeshuri. Umuhano n'umugabo. Aha ni ku ishuri. Ukunga safuriya kugenda ku buzima bwanjye uzantunga, uzantunga. Kimeze neza. Ntabarogoye baby, nari ngukumbuye. Wowe nzaguhata byose. Namusabye nomero 7 irahari. Mwagira bwangu mukaza Ihangane ko tugiye kugenda. Fiye, ihute tugende, imvura iri kugwa. Ihute tujye ku ishuri, ntabwo ubona ko twakererewe? Sha ndinda, ndi kwihuta. Sha ihuta pe. Ndinda pe. Kabisa. Kagingo. Afite igiceri. Rahira. N'ubu ngubu ngiye ku ishuri nuko nabanza kujya kumusezera. Oya sha, oya pe. Wibuka ko tugiye ku nkuraho ishuri. ubuturesi. Oya. Naho ubuturage nk'ubu. Sha si ubwo wajya wifata neza. Ariko ibyo nkubyo ubikura ubwo ntabwo uzi kopa afite. Sha ababyeyi baratwohereje ngo tujye ku ishuri. Uranga. Ugiye kunyura mu nzira koko. Umutipe ni wa mutipe mubonana ntakuburira inoti 100. Sha ni ukuri ntabwo ari byiza. Ni ukuri pe. Ujye ubabarira mani, njye ndamusa. Oya pe, ntabwo ari byiza nk'inshuti yawe. Wumva karamamagaye. Yego chérie, wa nanjye ndabikeneye. Ukomeje ku ishuri, ubwo nyine wari kuza nawe niba arakugurira akantu ukabyumva tukagendera rimwe, urabyanze. Sha oya pe, ntacyo nyine, bye. Kwi unaragiye. Sha ndagenda, uragira nkora iki? Kwi wakwihangana ukagaruka. Ubabarira mani. Sha sinkwa. Wa niba nimo ngiye gutanga icyanjye. Oya, uri inshuti yanjye, sinkwanya ukanga. Be quiet please, ngabanyaho mani. Uzabona. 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 Reka ngure ugende ufite iyo ugiye. Aho batinda. Sawa, ngaho genda. Icyo nzi cyo ni uko harya ngo uragiye. Uretse mpamagare musaza wawe, harya si chéri wanjye. Uretse muhamagare. Hari ko abakobwa b'ikigero rwose yaretse kujya ku ishuri bagiye mu bagabo. Allô. Sha, ihangane unsange hano kuri arena, ndi kugushaka. Ah, ihuta ariko ntabwo ari mwondi, ndi hanze kuri portail, ihuta. Sawa. Harya naragiye. Oya, ariko ntabwo nabyihanganira. Chéri, umeze ute? Meze neza. Sha ngwino pe, ngwino utabare. Habaye iki se ko babaga Sha, vuba ihangane vuba? utabare, ntajya rirareba. Habaye iki? Mushiki wajyanye n'umugabo hano muri lodge. Queen. Gira vuba uhagere Queen, nibura Queen, ntacyo Queen, cyane. Queen, Queen, twamwohereje mu gitondo kare kare. Queen namuhanye aranga. Queen, Queen. Namuhanye aranga. Mushiki wanjye. Sha, ihute, Ye, enda ihute. tugende. Si. Oh. Nari ngukumbuye. Ese biteze. Meze neza. Nari ngukumbuye data. Nari ngukumbuye. None se ukuramo ibyo byenda ukaza wambaye imyenda mizima? Uzi ko nari ngiye ku ishuri. Hakuze ukuri kundeza abantu muri Chérie, aka nari kabari. ngiye ku ishuri. Hapi bino Numva byenda nanjye babikuyemo. kandi n'uwo wampamagaye. Ariko nta kibazo tu. Ntari. Ese biteze. Meze neza. Ubwo kaba rero mu byiciro. Ndabona wanahageze kare rero. Wahageze kare. Cyangiro nsuhuze. Cyaza nkaguterura. Kuko mukumbuye cyane. Baby. Nkuterura. Ariko mwana, nari ngukumbuye pe. Niwo wanjye. Chérie, icyo kigabo ndakizi. Iyi ngo. Ndakizi cyane, mama arambwira ngo kizamutera inda mu ishuri, ndabihakana, ariko ndakizi. Niyo mama nitugifata ni muyobozi ndambuwe mbere tuzamugirira ni mu buyobozi nta handi tuzaturiza. Nyine genda umuzanire kanoresi, nawe nzanire agapanasha, turagutuma ibindi ntuvayo tu. Bikonje cyangwa bishyushye? Njyewe nzanire ko nawe ndi kunywa suyizi se bakuzanire iki chérie? Genda nanywa Knowless chérie, nubwo ariko nshyiramo fanta. Agakonje se cyangwa agashyushye? Ikonje. Eh, ngaho simbuka. Abishyushye. Eh, Nta kibazo. Oh, sawa. None se mugenzi wawe wamusize he? Mugenzi wanjye yagiye ku ishuri. Agiye ku ishuri. Gobe, warabyibushye maze uba mwiza man. Ayi wa nyanja we. Mana. Watuje ngiyambukira ngajya gusura umukunzi shasheri. Mana be, warabiteguye. Oh, shana urukundo ngukunda sobizi. Usa nawe wabiteguye. Kwemera sobizi gusa Urashimishije. nakubwiye kujya mu kiruhuko ariko nta kundi to. Sheri, ngiye gufata ikiruhuko nawe ugiye kujya ku ishuri ariko tuzajya tuvugana ati. Nta kibazo. Waje n'ibyunzwe ari byose. Gusa nari nagukumbuye cyane. Ugiye kumanura akavumbi siko bimeze. Ntabyacu. Irashoye fu wayibuze na. Nyine sheri. Chéri, uzi ko urebire wa museriveri makosa uzi ko ari kugushyira inzoga imbere. Sorry, nari nibagiwe gatoya, munyihanganire. Utinyuka unywa inzoga ugiye ku ishuri? Ako si ibyo ngibyo wowe wabyiboneye. None wambare nifomo. Ako se ngo utegereza neza bibaye iki? Ibyo navugaga kuyinjirana mu kabari. Mu kabari se ni ibiki? Ntacyo, icara dusangire tunywe neza. Nshaka kundakaza be. Oya, ntabwo nakora akazi. Nshaka ko tugirana ibyishimo. Serivisi sawa. Ako si uriya museriveri. Nta kindi turi bubakire. Oya nyine, ndahita nguhamagaza uzane ka kantu nakubwiye ko ku ruhande. Okay. Murakoze. Chéri, ku buzima bwacu nyine. Chéri. Mwana mbega ubuzima bwe, nkoranye nawe najya mu ijoro nkapfuye. Ako se ubwo wabwiye ababyeyi bawe ko ugiye? Ngiye he? Ku ishuri. Nyine kwandika cyangwa? Animateur turaziranye be. Muraziranye? Cyane. Nawe ujya umupangira kuri gahunda nk'uko bigenza. Ayo wa, ni iyawe gusa, ni iyawe gusa baby. Ariko ngiye gutya ntabwo nezerewe wambaye uniform. Chéri. Kwikanga abantu ntatubona. Waretse ibyo ni ibyanjye, bireke. Cyafite amaguru meza asinga yayandi. Wayabonye uteze? Amurika kawe ka kera. Ariko ujya unkunda. Ese ntabwo ushonje? Sha, ndagukunda. Nanjye ni uko. Ntabwo nasonza nkureba. Ariko n'ibyo kurya biba bikenewe Birakenewe ariko nyine wagateguye. Agateguye simba nakwakiriye. Wow. Nakwakira ngakwakiriza amazi gusa. Ah. Wagateguye wagahamagaza ntari. Seriveri we, seriveri! Karame boss. Andahano. Nabizanye, mwihangane twatinzeho gatoya. Ah, hari akantu kari kubura. Ntari ibindi turabyikorera. Okay, muryoherwe. Washyize agasenda se? Muryoherwe pe, kariho nta kibazo. Sekunda agasenda. None se Cyane. kino hino bag ntabwo ndi buyibike? Wayijyane muri cya cyumba kirajya akunda kujyanamo muri 7. Okay. Ijyane handi nyine turi burare muri 7. Nta kibazo, hari n'umutekano uhagije. Nidukenera ibindi turaza kuguhamagara siko bimeze. Mbose nyine ntaguteguriye, shyira wumve uko ibintu bimeze. Mbega ibintu biryoshye be! Ako peti muco maze gukora ibintu. Cyane. Gukora ibintu byata. Mbega byiza! Ibintu biba bimeze neza. Baby, nari ngukumbuye. Wowe nzaguhata byose. Wow. Byose. Cyane, uzi ukuntu chéri. Asa ni ibyishimo ufite wabaye n'inyama narazihaze ariko chéri ko mwabishimye cyane wabaye. Chéri, ndishimye, imisoro ikwize mu buzima bwawe. Arabyibushye, umva azanye ikiboko sinazanye yashize icyariho ntabwo ukandeba. Be, waretse. Asa ntakumbuye inyama. Inyama yazikumbuye pe. Erega iyo ujya ku ishuri se wazitekera ryari? Rimwe na rimwe. Ese ka gatipe ka musaza wawe kitwa. Hajya kitwa nde? Sha, uriya mureke. Akajya gufuhira bwa danje. Baramfuye aho bazantunga. Aganga azakurongora. Ariko izo zagara ntabwo ajya azinzanaho. Kuko ngo Njye se ko mworoheye? Ko ngubona. Munagurisha ni ukuri nyine. Wayishari wanjye. Be uri kuntuka. Ntabwo nagutuka subize. Ndi kurakara. Ariko utari kumanuza ngo wumve ukuntu isagira neza. Manza kurya nkamanura nyuma. Apeti chérie. Neza. Ahagwe kurya umuntu uvuye kumpuza muri gereza. Seka neza. Biraryoshye be. Seka neza pe. Biraryoshye. Apeti woryoherwa. Ubwo nabishaka umbwire mbire mucomashero n'akandi kantu. Uba amazi. Kimwumbuye. Nawe urabyumva. Abivuze? Sha wambwire. Wabimenya. Cyane. Wa! Ndabiguhata umva. Ndabiguhata umva wikwenge. Umva ninjya ku ishuri ntabwo nzongera kubibonaho vuba. Ariko ntukagire ubwoba amafaranga ndayafite. Munsi nijya ku ishuri nzongera kubibonaho vuba niyo mpamvu. Mpamvu iri joro ninjye nawe umva. Ubwo wumva ewa. Ariko sha warabyibushe. Ngize mu nda zero. Amatako ubona warameze neza. Aho duherukana ese hashize icyumweru. Gusa naba niyongeye mu cyumweru. Ngikuhobera ukiza nabonye ufite nyashi. Kare nkareba nyashi zawe. Ndishimye. Ese wagenda nguteruye? Wagenda nguteruye. Ndetse urashaka. Cyangwa ushaka kugenda umaze gusomaho? Musome tugende. Kare wowe n'ibyo kunywa nabisiga. Nawe soma ku kantu tugende. Arafite icyapa, wari ufite icyakora agaceza amatangazo. Hanze ngende ngutere nyine tugende. Ariko sigaye urimo. Be, hano hari umutekano wizewe. Nta kibazo be. Gukunda be. Nanjye nuko. Mfite ibitako byiza rero. Reka reka. Kimeze neza. Ntabarogoye mwabanza mukambwira amazina yanyu. Amazina si minisitiri wa Irindwi irahari. Mwagira bwangu mukaza kutabara ko tugiye kugenda. Ni ukuri wihangane. Action. Seriveri. Okay, ntabwo ndi kubagora cyane, mwakwihangana gatoya, dufite akazi kenshi, mwaza tukabanza tukabashyira mu gitabo, mukambwira amazina yanyu, mukabona kwishyura. Harya ni ngombwa ngo twandikwe? Birakwiye. Sawa reka nze twandike. Okay. Gusa yaguruka. Okay, twahera kuri wowe witwa? Njyewe amazina yanjye Irangamuntu. Irangamuntu. Se ni ngombwa ngo muyandike? Ni ngombwa. Wowe witwa? Wimico. Wimico? Yego. Izina rye ni Njakabese. Irangamuntu. Akira ababitse irangamuntu yawe. Mwese. Ese ubwo wabitse shiri hari ikibazo? Oya, dukeneye n'iyawe. Yanjye ntayo. Iri muri ya bage wajyanye. Ntacyo wanayireba tugeze mu cyumba. Turayireba tugeze mu cyumba. Icyangombwa se si uko wanyanditse? Ya, ni basi se n'ibirangamuntu nayo ufite imyaka? Ufite imyaka 18. 18. Yego. Okay. 18. 18 irahagije Seve, irahagije. Ntari umuribu? Hapi, ntabwo ari umuribu, itegeko ryarasohotse. Reka mpfe kumwandika, ariko sinzi. Utadutindiye rero wateka tukagenda ukajya kutwereka icyumba. Icyumba? Icyo nicyo nashakaga be. Tubigezeho se? Ntacyo, munkurikire. Yego. Mukomeze muri 7, eswime na silipa birahari, nta kibazo. Merci. Okay, icyo muri bukenere murampamagara. Rega ntabwo aribwo njye nanahagera, nari nsanzwe mpazi. Sawa. Okay. Bimeze neza pe. Nishimye, wanshimishije. Sha, gusa nyine Ngiye kujya ku ishuri. Amasomo meza n'inkumburo, uzihangane. So, ntabwo na Tuzajya turakumburana. Ntari. Reka ngwerekeze rero mugeze njye kugufatira imodoka. Yego. Urabona dore burije, amasaha yacitse. Cyane. Yo gufatira akamodoka kugeze ku ishuri, ubwo nyine uko urasobanurira mwarimu ni ubizi. Turaziranye cyane. Ni ukuri wihangane. Shire nakunde siko katunaniye, ariko bibuze gusobanuka byose. Byari byiza. Ariko tu Byiza cyane. Nta singaba, ndakubwira singaba. Nta nabivuze. Aha ni ku ishuri. Nta nabivuze. Gasoko gasafuriya kugenda ku buzima bwanjye. Nkajya kuzamura ibiciro. Uzankunda. Na musaza wanjye. Umubwire. Kubera umunsi ubuzima bwawe ibitego Ntamusuzuguza. Ishyari wagize wowe usingowe. Waje kumusaba ko baduha. Byakumarira iki? Uretse kugenda hano ndabafashe mubamagare ubuyobozi. Musabye Basabye na mama ko nitugufata wowe ibyo birarangiye, ugiye muri ntagire gereza. ugukoraho. Hano. Umwana mba namutunga. Mwumva ku myaka ya 18 Mama ntabyemerewe. yashinze ngo ni kwini. Ndabyemerewe. Turayifashe iri kumwe na yangegera. Nta muntu wambaye. Okay. Tubanze tugeze kure n'ahantu. Mama. Ntusafatira Wamwirinde, ndamufasha ni Fred. Ntabwo baracika utarahagera. Mama yihute yihute. Hamagara n'ubuyobozi bwose muzane, ntabafashe. Ntabwo bari mu rukiko. Ntabafashe. Hamagara ubuyobozi bwihuse. Muri gereza. Hakubayeho. Mpamagare mama. Hano. Mama, yangegera ni Fred nayifashe. Yewe, uzane n'ubuyobozi. Ntamufashe, ntabwo arancika. Ntamufashe kabisa, mama yihute. Bro, wowe tuza. Ibyo biramaze. Njyewe umwana ntabwo namushimuse, yanyisangiye, ahubwo wowe tuza. Oya, nawe urakabyaga. Ntarenzaga ikintu kingana n'ubu ubwawe ufite. Fata akana k'imyaka 18. Freddy. Mbabarira, ndi gutanga Nahamagaye ibyanjye, ubuyobozi. ndi gutanga ibyanjye, urabyumva neza, ndi Ega. gutanga ibyanjye, ariko ubundi Ega. kumfuhira buri gitondo, ikigoroba umfuhira, umfuhira, ubu ngubu. Mama yaragendesheje. Atagende nagendesha wowe yabyaye ikirara nkawe. Abyaye abandi naho mama we, cyangwa se umusore eh, udashoboye no Akundi be. guserukana umubebe Akundi be. kandi agakobwa kavuye Ninde? kuguhamagara se, ubundi bwo ufite ubushobozi bwo kukajyana. Sheri wanjye suka ko ari inshinzi ngawe. Yishe, oh my God. Bigira n'amashyari, bigira n'amashyari. Tworoherane, bro. Ariko wowe ubundi Nagusatura. Navuze ngo tworoherane. Nagusatura. Navuze ngo tworoherane. Nagusatura. Wowe tuza. Ariko kakubayeho mama araje n'ubuyobozi. Njye mfite amafaranga, ndazi. Uragaragara rero uyu munsi ubuzima bwawe muri gereza 25. Mama ariko kugera hano Kubaye. ntacyo ari gukora. Wowe wakagombye kureka nkakorera amafaranga, ubwo se nari. nkubwiye ko ngiyeyo. Oya, Nari nyobewe aho wiga. Sinari Reka. no kugasanga si base nkawutera n'iya 5. Gusa Gusa reka nkubwire amafaranga mama agiye ataciye mu kwakira muco. ntacyo ari bunkoreho. Ese ubundi ejo ntibagutera inda? Ubundi uyu mugabo akubonye kuri Nta bwirinzi buhari. Nta bwirinzi buhari. Reka nkubwize ukuri. Nta rushinge Uyu mugabo ari kugosha kubera ko ari kukubona kuri sempre, nta kintu na kimwe. Cyane, Ejo cyane. nagutera inda mama, Ntabwo agiye uzabona ko ibyo kugukoreraho. nakubwiraga ko inama Udukingirizo nakugira. turahari chérie, udukingirizo turahari. Niba utanatuzi wowe uzatumenye. Ubwo rero ntabwo ndi ikigoryi kwirirwa urangirira amashyari n'iki byose, ntacyo birakora, nta n'icyo biri bumare. Rata mva musaza. Njyewe mushiki wawe, niba nari mushiki wawe ntabwo bindeba. Waroze ibikecuru si ibigori kujya afite Oya, imyaka kariya cumi kana n'umunani. njye narakihebeye. Usobaza abakobwa bazima. Tuza rohama hamwe njyewe. Ntabwo natuza, nzakora ibishoboka byose ariko tuzagufungisha. Byanga byakubye uzakora ibyo ushaka, nawe njye sinzi. Zumve ko ugiye kujya muri gereza, zumve. Mva bro, ntongere kubira. Nzabura agaciro. Ndongera Bro, nagusatura. Ntongere kwishyura kumva. Nagusatura. Nagusatura ngende ugira amenyero. Tuza, Nagusatura. tuza, Nagusatura. tuza. Ubundi sindakurekura tutaga abayobozi bataje. Wabahamagara. Sindakurekura bataje. Wabahamagara. Sindakurekura. Wabahamagara. Kanze mbaze mama wabageze. Bahamagara. Wowe tuza, ubundi mushiki wawe ntabwo uzamwirongorera. Jewe nzamushingira umusore wiyubashye hano mu yonga. Bireke ngaba nawe. Ako wa mukobwa uri gushya warura iki? Uri gushya warura iki? Tuza, tuza, abayobozi. Gushya warura iki? Ni ibiki biri hano? Jewe fashe uyu muhirinde. Nkuko ndavuze ngo tusagara. Muyobozi. Jewe fashe uyu muhirinde. Mwana wa Mushiki Shema, wanjye. ubona ibi Mama, ni ibya danger. dore ya makobwa. Mwana wa, ibi ni ibya danger. Umva, ntabwo nje Ni ibiti gutinda hano. kuruhira Ni ibiki biri hano mumamagare? Mama waragendesheje. Eh muvyeyi. Si wareke kunsheta. Ubundi bamaye minerva rukumfuhira. Umukobwa wawe. Umva, ni ibiki hano eh musore? Uri iki cy'umukobwa? Ni mushiki wanjye. Uyu nguyu. Ni muhirimbiri ndabamuzi. Niki? Ni nawe ukifata amafaranga ndimo gutakaza. Ye mukobwa. Kuri sheri icyo bikora aho kugira umubikire sheri wawe unyice. Uyu musore, uyu musore. Ibi ngibi byagenze ute? Musobanurire, ngenda kumenya ibyo. Aka gakobwa twakoresheje ku ishuri. Ubu ari ku ishuri. Yarambwira ati noneho sheri mushiki wawe mufashe yinganye na Fred muri roji. Banakumaye. Nibwo tubafata bavuye. Uyu musore ni Bari kumva nagusatura wewe. Umva banza basi. Ako bro, oya tuza bro. Umva mwana, ngwena hano, ngwena hano. Urabona ibintu wakoze, gufata umwana w'umukobwa umwana kuni ukamujyana mu kabari. Okay, mubaze nagufashe ku ngufu. Njye turasanganwe, urumva? Mwana wa Turasanganwe, niba utanarubizi ubimenye, nawe uzamubona uzamwubahe nk'umukwe wawe. Niko mbwiye. Kandi ndamukunda. Niko mbwiye. Nta nubwo wamumbuza, uri mama wanjye ariko ntabwo wamumbuza. Niba bafite umwanzuro. Bano banyeshuri batagenze. Abasiba ko batagenze. Byagenze ute? Byagenze uko mubibona. Bavugiye mu bagozi wacu tugategereza Usambanyaga abanyeshuri. Mugikubite. Mu gitondo tubagufatanye n'uwundi. Yuko witonde. Mugikwite. Mugikwite ku ishuri. Mwese mugaba gutuza. Mwumve umuyobozi. Ibi birakabije. Muyobozi, iki kibazo mugikemure nk'uko muri Ijambo abayobozi. ryanjye sheri, ntagire ugukoraho mama, babarira. Ijambo ni iry'umukuru. Ariko muri kuvuga ibyo by'umuyobozi, uriya mukobwa uriya mukobwa Kuvugiramo umuyobozi. Uyu mugabo ni ubwa mbere bamufashe sa. Bamufatanye undi munyeshuri. Mbikore uyu mwana. Ubundi mama najya kunkunga uzaza kunkurayo. Ariko aba bayobozi ari musaza. Ariko uko nikubaha. Ndavuze ngo buri wese naceceke. Muranyumvise? Uyu nguyu ubanza ari musaza we. Ahubwo ikintu gihari. Umbaye mubyeyi. Uyu si Ikintu gihari. Abakobwa b'iki gihe, ababyeyi twe turananiwe, turagowe. Ejo bundi. Ashenge ndigendeye buriya. Umva, ndavuze ngo naburatse. Ejo bundi hari umukobwa Kujya he? Mujya muramara gukora ibibi ngo urigendeye. Upfa ntacyo bizakugezaho, ntacyo bizakugezaho. Ndavuze ngo umva munyumve. Ariko mwari muri inzu. Ngo ni za mashuti. No si ho turamukobwa Kuko si wowe bahize amashuti mutima. Ariko umva yewe mibaso. Aba mushobore muve tuve mu kibazo. Muve mu kibazo. Oya muyobozi. No si Umva ya mubyeyi. Ejo bundi kwa Margarita hari umukobwa we bamwohereje kushura zaninda. Urumva? Ubu ngubu ni ugusenga maremare. Ariko ngizi ngegera ziba ziri gutesha abantu. Pfira ku mwana. Murekure. Mvira njya. Aya. Umva, reka babwire. Oya. Uyu mugabo abonye mbibiki? Reka babwire. Oya. Uyu mugabo ubonye mbibiki? Umutware. Tumutware. Tumujyane kuri mugabo, tumutware. Oya. Tumutware. Arananiranye. Ntabwo azakumbuza niyo haba abo bayobozi. Ese imwe bayobozi, ntabwo mwambuza umukunzi. Uyu mukobwa, uyu musore turamujyana, uzava ku ishuri afunze. Ngaho mu buzima ndabasinyiye, nihagira umukora. Oya. Birakabije, nawe uri umuyobozi. Aho wa mubyeyi we, ndemere. Ariko ndabyarira ubusa. Baragendesheje. Umuhungu wanjye nabyariye ubusa. Ndemere mushiki wanjye, ibintu dukorera aduteje rubanda. Amafaranga ndi gutanga ngo ndi kugira nigishe irangira. Reba, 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 reba. Z'agatungo twagurishije ngo tugure amazi.